Shalom, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Ninjye wa mubyeyi mumaze igihe mukurikira cyangwa muganira kuri channel yanjye Agaciro barakare. Ndaje rero kugira ngo twongere dukurikirane ibiganiro cyangwa se ubutumwa bwiza. Ntangire mbibwira nubwo hari benshi wenda basaba bamaze kumenya, ariko hashobora kuba hari kirimo abashyitsi bataramenya. Nitwa Mukarugira Valentine, ndi umubyeyi ufite umutware n'abana. Ndashima Imana rero ko Imana yongeye kumpa icyizere mu murimo wayo. Mu gihe cyashize nababwiye ko ikiganiro nari nateguye ari ikijyanye n'agaciro k'umuntu imbere y'Imana na bagenzi bacu. Imana iduhane umugisha. Nicyo kiganiro ku butumwa bwiza ngenda mvuga byose, ariko biba bishingiye ku gaciro Imana yaduhaye. Imana yatugiriye neza kuko ntabwo twisanga turi inyamaswa, cyangwa Imana iba yakugize ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Yaguha agaciro ko kwitwa umuntu, iguha agaciro kuko Yesu yagiye guta ku musaraba akatubabarira ibyaha byacu bivuye ku rupfu rwe no kuzuka kwe. Yesu rero nashimwe, Imana yo mu ijuru nyihaye icyubahiro n'ibishimirwe. Turatangira dusenga Imana. Ndagushimira Uwiteka Imana nkuru, ndaguhimbaje Mana nyamana, ndaguhimbaje gakiza kanjye. Shimye n'umwanya kongeye kunyemera kuza hano kuri rino channel yanjye. Uwiteka Mana, hari abantu bankurikira, nsabye umugisha ku bantu bose basha kunkurikira hano. Nsabye umugisha Uwiteka Mana kuri bose basha kumva inyigisho zanjye n'ibiganiro byanjye. Uwiteka Mana ujye umugisha, kandi mwamira ijambo mvuga ntabwo usanga hari barigira umumaro mu bitema bazabasha kurikurikira ndetse no kuryumva. Urakoze data nyakubahwa Imana, urakoze kugize neza. Nuko ndakunyiza kugira ngo mbere mikoro urangurure muri njyewe, kandi ubutumwa mwami ni ukuri ndizera ko Uwiteka Mana buzagera ku isi hose, kubera ko waciye inzira Uwiteka Mana mu bubu buryo. Mwami aho tutari dushoboye waradushoboza, kandi urashoboye muri byose. Nuko ngusenze nizeye ko ugiye kunkoresha mu izina ry'Yesu. Murakoze, amen. Ngiye gutangira ndirimba agakorasi. Ni agakorasi numvishije ku bantu bakarimba, ubwo nuko ntayizi neza, ariko numvise ari korasi numvishije injemo kugira ngo ki dukora umurimo w'Imana. Gukora neza ni ikintu, ni umurimo w'urukundo. Umuntu yavuga ngo ni ikintu gikomeye imbere y'Imana, kuko urukundo niryo tegeko y'Imana, kandi mu mategeko y'Imana harimo n'urukundo. Imana iduhane umugisha, kandi urukundo niryo tegeko ry'ishingiro ry'amategeko yose, no kumenya ko Imana ari Imana, kandi Imana ngo niwe mwami uruta abandi bose. Ubwo rero dutangire tukaririmba. Gira neza wigendere, ngo ibyiza uzabisanga imbere, ngo abagukunda n'abakwanga nta n'umwe. Gira neza wigendere, ngo ibyiza uzabisanga imbere, abagukunda n'abakwanga nta n'umwe uzaguhemba. Gira neza wigendere, ngo ibyiza uzabisanga imbere, bagukunda n'abakwanga nta n'umwe wihemba. Gira neza wigendere, ngo ibyiza uzabisanga imbere, ngo abagukunda n'abakwanga nta n'umwe uza. Bagira neza wigendere, ngo ibyiza uzabisanga imbere, ngo abagukunda n'abakwanga nta n'umwe uza. Wihemba gira neza wigendere, ibyiza uzabisanga imbere, ngo abagukunda n'abakwanga nta n'umwe uza guhemba. Amen. Iri korasi yaramfashije cyane, ngo gira neza mu byo ukora, utiteye ku muntu runaka, utiteye ku kintu icyo ari cyo cyose, kuko ukorera ni Imana, kandi ibyo ukora uzabisanga imbere. Cyangwa ngo uyu munsi ngo ndakoze, kuko nakoze gutya, igihe umuntu ajya akora ugasanga wenda arinubye, ugakora ugasanga urarambiwe, ariko ni ukuri hangane. Imana itugire neza, kuko tuzi ibyo dukora tukiri mu isi hano tuzabisanga imbere. Data azaduhembera ibyo twakoze. Ugire kwizera muri wowe, wiremamo ubushake bwo ninkora kino kintu ndumva ko Imana izakimpembera, kugikora udasunitswe, ntawe bigusabye, ari umutima nama wawe bigukoresheje. Imana rero iduhane umugisha. Yakomeza dusoma ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yuda. Igitabo cya Yuda igice cya mbere, dusome ku murongo wa 5. Turaza dusoma no kuri Luka 17. Hano haravuga ngo Yuda igice cya mbere, urwandiko rwanditswe na Yuda, ngo ndashaka kubibutsa nubwo byose ahari, ndashaka kubibutsa nubwo byose hari ubundi mwigeze kubimenya, yuko umwami Imana imaze gukirisha ubwoko bw'Abisirayeli kubakura mu gihugu cya Egiputa. Imana nishimwe. Ahangaha ni umugaragu w'Imana Yuda abwira abantu, abibutsa nubwo ibyo agiye kuvuga hari igihe bigeze kubimenya.
bigeze kubimenya no kuvuga ngo ni inkuru bari bazi yamaze gukura ubwoko bw'Abayisiraheli mu Egiputa. Ndakeka ko hari bamwe muri bo bari bamaze kubyibagirwa, ariko Yuda yongera kubibutsa bati reka nongere mbibutse nubwo mwari mubizi, nubwo mutayobe ko mwaci mu gihugu cy'ubutayu, nubwo mutibagiye ko mwabaye mu gihugu cya Farawo muri mu buretwa, ariko reka nongere mbibibutse. Imana nishimwe. Turakomeza noneho dusoma nanone hano mu magambo ari muri Luka 17, reka naho tuhasome. Luka 17 ku murongo wa 3 haravuga ngo mwirinde mwene so nakora nabi umucyahe, niyihana umubabarire. Imana nishimwe. Ititire y'amagambo avuga ngo ibisitaza abantu. Imana nishimwe. Ibisitaza abantu burya ni byinshi, ariko ijambo ritubwiye ngo mwene so nakora icyaha, mwene so naguhemukira, mwene so numubona mu bitari byiza, mwene so numubona hari ingeso mbi ari kwitwaramo, mwene so nubona hari ukuntu yitwaye ku ngeso idakwiriye umukirisitu, ngo uzamucyahe. Amen. Nakora icyaha umucyahe, nubona ari mu nzira zitagororotse umucyahe. Ubwo Imana yishimira ko ibyo ari byose umuntu afite umutima wo guhinduka. Ntabwo gukora icyaha wenda kuvuga ngo naguye mu cyaha si ikibazo no kukigumamo ukagitindamo, kandi ntabwo wakwishimira kuvuga ngo ngiye gukora icyaha, kuko burya no gukora icyaha ukitumana nacyo si byiza. Hari umuntu ugambira gukora icyaha ngo nindagiza kugikora ndakibabarirwa, ariko ntabwo ari byiza. Ntabwo gukora icyaha cyituma ko ati ngewe ngiye kwiba, ngewe ngiye gutukana, ngewe ngiye kubeshya, ngewe ngiye kugambana, uri kubyituma. Ndakeka ko hari Imana, nuko Imana ari nyembabazi, ahubwo ntabwo akombye kuvuga ngo ibabarire icyaha. Kera hari ahantu nigeze mbabati bavuga ngo iyo umuntu ngo akoze icyaha cyituma ngo ntikibabarirwa, ariko ku Mana nta cyaha kitababarirwa gihari, byose irabibabarira. Gusa byari bikwiye ngo nimba umbonyeho icyaha unyaye nka mwene so, nimba uzi ko ndi mwene so dufatanyije izarigari siyo, nimba uzi ko namaze kwihana, nimba uzi ko ndi uwizera. Burya kugira n'umuntu abasha kumenya icyaha cyangwa mu mugenzi wawe ko hari imbuto arimo kwera zidakwiriye, nuko nawe uba ufite kwizera muri kwa kwizera Imana yanteyemo ndagufite. Hari icyo Imana itanyemera gukora, hari icyo namize muri gihe kidashaka kunyemera gukora cyaha, ariko butise Valentine none kuri kwitwara gutyo no munsi, ubundi byari bikwiye umwana w'Imana. Ariko se ubundi byari bikwiye kubeshya, ariko se byari bikwiye kugambana, ariko se byari bikwiye kugira ngo wimbe, ariko se byari bikwiriye kugira ngo mu rugo rwawe umere gutyo. Noneho ngewe mbonyeho urukundo, mbonyeho ingeso zitari nziza zitagenda neza, urukundo rw'Imana dushakaho, wabasha kunyaha kugira ngo umfashe mu buzima bwanjye, uruhembure ubugingo bwanjye kugira ngo ne kuzarimbuka. Kuko nge nimara yamenye Imana nkaba maze kugira igihe cyo gusubira inyuma, cyangwa naho hakaba hari aho uvuga ati ngewe nsubiye inyuma. Akenshi njya nkunda kuvuga, akenshi mba nshaka kwivugaho, wenda iyo nivuzeho nshobora gutanga urugero kuri ngewe, wenda undi akaba yagira icyo anyigiraho. Ariko birakwiriye ngo nubona mwene se ari mu cyaha umucyahe, umubwire, kuko ijambo ry'Imana rigiye ritubwira ngo se ngo abantu ngo bazamenya batabwirijwe. Nta muntu ujya umenya amenye ko icyaha ari icyaha, si ko yatari yamenye Imana, akiri hahandi mu isi, akinywera inzoga, akiri mu busambanyi, akiri mu nzangano, ntabwo ajya abasha kumenya ko akora icyaha. Rimwe n'abafati nzajya kukihana, cyangwa se nzajya kukicuza. Burya kandi iyo umuntu rega yicuza ikintu icyaha nuko azi ko bari bugisubireho. Ubundi ushaka kureka icyaha urakihana burundu ukakireka, uvuga ngo ukakirandura n'umuzi wacyo. Imana nishimwe. Ni byiza rero muri uru rugendo turimo, nta muhanga w'uru rugendo, byari bikwiriye kugira ngo nubona mwene so ikintu runaka ukabona afite ingeso zitari nziza, umusanga ujye kumubwira. Nuko muri no minsi hariho iminsi isa nkaho igaragara nkaho ari iminsi iruhije abagenzi. Ugasanga umuntu ari mu cyaha runaka ariko ntashaka kukireka, ahubwo ukumva ko hari ukundi ndagifashe. Ariko aya magambo ngewe njya kuyatangira nari mfite titire y'amagambo ivuga ngo kwitana bamwana. Kwitana bamwana. Aha ngaha mbasha kuba naza kukugira inama rwose mwene data ko ubona bino bintu bitagenda neza, ko hano hantu ubona ijambo ry'Imana ko ritabwira ko se wowe se ntubikora. Icyo gihe rero bikasaba kuvuga ko iryo jambo ngewe nari turi kwitana bamwana, turi guteranagurana amagambo. Ariko hano muri Yuda ho batweretse buryo ki ubwoko bw'Abisirayeli bwageze igihe hari bwitana bamwana, ariko buributswa. Buributswa bafata ibyo byose ubwo ndi kubibabwira ndi kubibutsa, mwari musanzwe mubizi.
mwari musanzwe gukora ibyaha ari icyaha, mwari musanzwe muzi byabereye mu gihugu cya Egiputa, mwari musanzwe muzi ko abakobwa aho n'abahungu babarongoranye n'abakobwa bo muri Egiputa, mwari musanzwe muzi ko ubwoko bw'Abisirayeli hari ukuntu bwagombaga kugenda butagomba kwivanga n'ubundi bwoko. Kuvuga ise mwene data kuri kwivanga n'abanyamahanga byagenze gute? Kuri umukristo ukaba uri kugendana n'abana b'abapagani, b'abana batari bizera Imana, byagenze gute? Bari kujya kukunywesha inzoga, muri kugenda mukajya muri disco, muri kugenda mukajya gusambana, muri kugenda mukajya kunywa inzoga, kandi uri umwana, uri umwisirayeli kugusezerana, uri umukristo wamaze guhinduka. Noneho bwa bwoko bw'abanyamahanga bukarusha imbaraga bukagukomeza, bukagukurura bukagukomeza. Aha rero ngiye kuba ati ubundi nubwo mwari musanzwe mubizi ariko reka mbibibutse, ndabizi ko mwari musanzwe mubizi. Ntabwo rero burya igihe umuntu akora icyaha atari ko ndatakizi, ahubwo agikora ariko akirengagiza, akaba atari ikintu ndagikora ndakirengagiza, Imana izakimbabarira. None se kuri guteganya ejo uyu munsi hawe uhaze gute? Ese uzi ijoro ryari bubere gute? Ko tujya tubona hari abantu wenda bamwe bajya kuryama bakabyuka bapfuye bakuye mu mubiri. Ntabwo rero byari binkurengewe nango nibaze ngo nijoro ngo ndibugende gute, ejo nzabigenza, kuko umunsi dufite ni uyu munsi. Imana itugirire neza. Byari bikure kugira ngo ubone uko ugenzura ingeso zawe, nanjye ngenzura ingeso zanjye, none kugira ngo twitane ba mwana, ngo aramvuga urancira urubande, se urarabona ko ufite ibyaha. Nta muntu ukuriye kukumenya ahubwo n'umutima wawe wari ukukwigenzura. Ariko bibaye ngombwa nkabikubonaho, nabikubwira kuko ijambo ry'Imana ryo ritwemerera ngo nubona mwene so umucyahe mu cyaha, aha isabasha guhindukira kandi niyihana noneho umubabarire. Muri na misa none rero biragoye kugira ngo abantu bashe kwihana cyangwa kuvuga ngo ndasaba imbabazi. Niyihana ngo umubabarire. Ngiye Valentine ninkora icyaha nkihana umbabarire, ninkusaba imbabazi umbabarire. Ariko izi mbabazi z'iki gihe nazo zabaye ingume pe. Umuntu akaba ushaka kuguhemukira kwicisha gupfa ajya kumusaba imbabazi, ukumva ko mbese akumva ko mbese ari ikintu gikomeye, akagira umutima ukomeye. Biragoye kuba njye nagira umutima ukomeye kujya mbere muri aka kubabara umwana w'umuntu. Ariko ijambo ry'ibe cyose no kuvuga ngo nihana ibyaha, Imana nishimwe. Kandi byaba byiza uramutse mboye mu cyaha ukanyaha, kuko uzaba ukoze umurimo w'Imana. Ndamutse nkurwanyije yakukubwira ati se wowe ibyo ngibyo uraza kongera, se wowe ntubikora. Ariko ikiri ngombwa ni uko Imana ubwayo izaza imbaza ibyo nakoze, nawe izakubaza ibyo wakoze, kuvuga ngo turateragurana amagambo, ngiye yemeze gutya, kanakora nuko ameze kuriya, kanaka yakoze gutya. Oya, ngewe umutima wanyu uranyibaza ngo nimba ukoze icyaha, nimba nkubonye mu kibi nkucyahe nka mwene data. Ariko nimba utari wemera ko uri mwene data, icyo gihe uzikomeza mu byawe. Ariko nimba nkufashe nka mwene data, nzagucyaha kuko Imana igukunda, kuko Imana aguha agaciro, kandi nanjye ikaba yarakampaye agaciro ku Mana no kuri bagenzi bacu. Agaciro kuba tubana nabo no kuba turenwa nabo, haba mu kazi haba mu ngo zacu. Agaciro Imana yaduhaye. Ninkaguhesha mwene data, ninkaguhesha umuvandimwe wanjye, nzaguha kino kintu wari urimo ntago ari cyiza. Wanyweye inzoga, nta mukristo unywa inzoga. Wibye, nta mukristo wiba. Wanyaze iby'abandi, nta mukristo ujya unyaga ngo anyaga iby'abandi. Wabeshye kanaka, nko muri iki gishaka gusanga hari nk'umuntu ufite ikibazo ari iruhande rwawe, ariko kubita kino kibazo ntacyo kigumemo rwose, ugasigiriza amavuta ntacyo bitwaye. Buriya rwose oya. Ibyiza ni ukwihanira kureka. Ubonye mwene se umugezo zitari nziza mu cyayi, kuko urya munsi w'urubanza, urya munsi yese azabagarutse, ntabwo Imana izabikubaza. Uwiteka rero atugirire neza, kuko Imana ubwayo yo irihagije. Hari ibyo tuzabasha gusobanura imbere y'Imana, ariko rero n'ibyo twebwe ubwacu tuzaba twihayemo uruhare rwo kwati twari tubize ko twanze kubikora kugira ngo tutiteranya n'inshuti. Hari igihe umuntu abasha gukora icyaha ari nka mwene so cyangwa se mugenzi akubute ntacyo bitwaye, kana katambona nabi. Buriya hari imirimo duhuriyemo, tujya ku nzira, tukagira uburyo ki tugendana, tujya duhura mu bikorwa runaka, tukagira aho duhurira. Ariko rero birakwiriye nimba afite ingeso mbi mu cyahe kugira ngo ukize ubugingo bwe. Nanjye numva naho bitari byiza unyahe kugira ngo ukize ubugingo bwanjye, kuko turi mu minsi mibi kandi turi mu gihe turi kwitegura kugaruka k'Umwami Yesu Kristo. Umuntu arakwiriye kwihanira kureka batereka nemera Yesu umwami n'umukiza wanjye, yongere kunyigisha ya maraso yaviriye gusa ku musaraba, yongere kungirira neza. Imana itugirire neza. Ni ukuri byari bikwiriye ngo ingeso turimo, ntabwo gukora ibyaha ari iby'uyu munsi, na kera byahozeho. Gukora ibyaha si ibintu bijya biva wenda ngo umuntu ngo bimutungure. Ushaka gutungurwa wenda kimwe no kurupfu ruzadutungura, cyangwa se ugakurwa mu mubiri utunguwe. Ariko icyaha ni ikintu umuntu yaragwa afata nibe nkiri mu mubiri, ugiriye ubuntu bwo kugira ngo ashe kukibatura. Imana rero tugirire neza.
abisirayeli bamaze kugera mu gihugu cya Giputa baragiye bibagirwa gakondo ya ba sekuru, bamwe batangiye kwivanga n'abanyamahanga. Bishatse kuvuga ngo umukirisi umunsi ashobora kuba ati ngiye bwo namaze kwihana, ariko ugasanga umunyamahanga mubana nawe abashije kugukurura kurushije imbaraga, akakujyana mu idakorwa nawe ukabyemera. Ariko uzasanga abantu bari abakirisi bamwe ugasanga basubiye inyuma, kandi noneho abandi basigaye witaga abapagani bo bakabasha gutambuka bateka natwe twemera Imana, reka natwe dukore ibyo Yesu adushakaho. Ariko wowe wamenye Imana kiri ugasanga usubiye inyuma. Kubera iki? Wihaye abanyamahanga imbaraga wari ufite z'agakiza abanyamahanga bazikumazemo. Imana itugirire neza. Ni ukuri birakwiriye kugira ngo njyewe nawe tumenye uburyo giti turimo kwitunganya. Ese njyewe nkumariye iki? Ese njyewe nkugiriye inama urandwanya? Ese nakubwira nti rwose muvandimwe ko iki kintu ukoze atari cyiza urandwanya? Ese wowe wahura ninde ugira inama? Ninde wari wagira inama mu byo umubonamo, nimba usanze ari mu busambanyi ukamubwira uti mwene data iki ingeso ukoze si nziza? Ese ibingibi kuri bikora gutyo, umurimo ukora gutyo, nuko yagomba kujya nyamara bigenda gutya, ukamugira inama kugira ngo ukize ubugingo bwe. Birankwiriye rero njyewe nawe kugira ngo dukize ubugingo bwa bene data, be kujya kurimbuka bazize amaherere, bazase kurangara, kuko umuntu n'umuntu abasha kurangara, ariko iteka tugire neza ntabwo byari bikwiriye bene data. Bakoze iby'Imana, abantu b'Imana, ntabwo byari bikwiriye. Mureka dugire igihe cyo kugira ngo tubashe guhugura, kandi umuntu rwose niwe usanga mu cyaha cyangwa njye nkakisangamo, nihanire kureka. Ushobora kuba nakora ibyiza uyu munsi ukabona ko ndi gukorera ibibi, ariko hari umunsi enjuru, hari umunsi umwe, hari igihe kimwe uzafite Valentine, hari igihe ahari yigeze kungira inama runaka nanga kumwumva. Ahari se ngiye Valentine agenzi nzegera vanti uyu muntu yagira inama bintu runaka narimba gukora bitari byiza nanga kumva. Ariko turacyafite amahirwe yo kwisubiraho, turacyafite amahirwe yo kumva. Si uko ndi kukubwira ibyo utazi, si byo ndi kukubwira wowe utazi waciyemo, si uko ntari kukubwira hari ibyo wowe wiyiziho, birahari. Nanjye ibyo nakoze ngiye mbyiyiziho kandi Imana irabizi. Ariko ntibyari bikwiriye kugira ngo uyu munsi ngiyewe naturiwe kwitana ba mwana. Ese wowe na mugenzi we murimo kwitana ba mwana, kandi umuntu ari kukuyobora, ari kukugira inama, aho cyari gikwiye nuko wakwihanira kuruka uti noneho uyu munsi mfashe icyemezo. Hari igihe umuntu ajya afata icyemezo avuga ati nihaniye kureka, ni ukuri sinzabisubiraho, ni ukuri sinzongera kunywa inzoga, ni ukuri sinzongera gusambana, ni ukuri sinzongera kwiba, ntabwo nzongera kugira ngo njye gutwara iby'abandi bitari ibyanjye. Ugasanga umuntu atwaye nk'ikintu cy'undi, umuntu akaba yatwara nk'isambu y'undi, akihesha agaciro muri ako ati ngewe ndakubiye kuko ngiye murusha amafaranga, najya kuvuga nzanamugura agende bamufunge. Najya kuvuga mutwaye imodoka yiwe bazagenda bamufunge. Ibyo bintu ndabizi birahari cyane. Hari igihe kenshi nkunda kuvuga nk'ibintu wenda bishobora kuba byarambaye nkava cyangwa se nabibonye ahandi biba, kuko njye mvuga ibyo nagiye mbona, ibyo numvishe, atavuga ngo ni ukugenda ntara. Oya, Imana ishimwe ko yampaye agaciro ko kugira ngo ibashe kunshyiramo ibyo nabonye njye mbasha kubivugaho. Kuko ijambo ry'Imana nimba ritubwira ngo ntabwo umuntu azihana, ngo ntabwo umuntu azihana atigishijwe, ntabwo umuntu azihana atabwiwe. Uyu munsi wa none ubishyire mu matwi yavuga ati Valentine uyu munsi yabivuze bino bintu ko umuntu akwiriye kwihanira kureka. Nimba wakoze icyaha ugasanga umwe wese ukamusaba imbabazi, kandi mbese utarazimusabye ihana uvuga ati Imana mbabarira, kuko nubwo utakwihana Imana irakuzi. Ubasha kuba wamekenya naguhemukira, ariko muri twebwe hagati ntabwo dukwiye kugira ngo duterane amagambo. Imana itugirire neza. Imana nidufashe. Imana nidufashe, kuko ijambo nigishijeho cyangwa ikigisho uko nari nakishe kudateragurana amagambo mu buryo bwo kwitana ba mwana. Ntabwo bikwiriye ngo twitane ba mwana. Icyaha cy'umuntu nicyo kizamurimbuza natakihana. Icyaha cy'umuntu Imana igicyandika areka kuri ati mu gihe umunsi runaka, umunsi wawe sinkuzi nanjye sinkuzi, ko tuzatungurwa, tuzamera nko muri cya gihe cy'abakobwa 10 batunguwe, amatabaza yabo bamwe bazimye ariko bari abanyabwenge babashe kuyacana. Uwiteka rero natugirire neza. Nari ngerageje kugira ngo hari tuganire muri makeya. Ni ukuri mwene data, birankwiriye kugira ngo twe kwita ba mwana, birankwiriye kugira ngo urebe uruhande rurimo wigenzure, nanjye nigenzure. Vuti ni gute ngiye nitwaye imbere y'Imana? Ese witwaye gute imbere y'Imana? Ese nta bantu uri kugenda usubiza inyuma bari batangiye inzira none ukaba ubisubiza bitewe n'imirimo yawe ufite cyangwa imyitwarire yawe, ukabona nawe bagukomera amashyi buti rwose ubwo yakoze kino kintu agize neza. Ubwo twafatanyije kunywa inzoga, wenda utazi ngo abazi kunywesha kubona bagukomera amashyi. Ukaba ufite inshuti mbi bajya gukora urugomo, nawe ukabakurikira kandi uri umukirisitu. Ariko birakwiriye kugira ngo uno munsi ngewe nawe tugire bagenzi bacu inama mu byo tubabona bitari byiza, tubahugure, kuko urukundo rw'Imana nirwo rwiza.
kandi barya mu kanya nibwo umugaragu w'Imana wawe atwigisha ku bijyanye n'ibyishimo. Wende kugira umuntu yishime nuko afite no kwizera muri ukagira icyo wishimiye, ukishimira mu mwami Yesu Kristo. Nugira urukundo muri uzahorana ibyishimo, uzuva ko ari cyo wamarira mugenzi wawe. Mureke rero turite kwikana bamwana, Imana iduhane umugisha. Nuko ndafifiriza amahoro y'Imana, ndakwifuza kugira ngo Yesu nagaruka nawe uzabashe kumubona, kandi rwose nawe ndakwifuriza igihugu cyo mwisho kugira ngo uzabashe kugituramo. Uwiteka naduhane umugisha. Ndangije mbashimira ku bazabasha kunkurikira n'abankurikiye. Wenda hano ndi gutanga ubutumwa ndi jyenyine, ariko kuzabakurikira buno butumwa bwiza nuko Uwiteka azaduhana umugisha, kandi buri wese azabashe kwikontera mu ruhande rwe. Urebe uburyo ki ubana n'abandi bantu, urebe uburyo ki ugura bagenzi bawe, urebe se nimba bajya baguhugura ukareka, cyangwa uvuga ati njyewe. Hari igihe umuntu avuga ati njyewe ntabwo nahinduka, woya kari akaba ari agasuzuguro. Ukumva ati njyewe rwose ntabwo umuntu yansuzugura kuriya. Ariko se njyewe wakwemera ugasuzugurwa, ariko mu ijuru ntabwo tuzabihasanga. Njyewe umunsi ubasha kuba wansuzugura, ariko mu ijuru tuzatambwa tuti mwana warakoze, kuko ibyiza biri imbere yacu tuzabisanga imbere. Uwiteka rero nashimwe. Ndangije bashimira. Amahoro y'Imana abane namwe, kandi umugisha ujye uhorana namwe. Shalom.